navuye mu Rwanda ibya turoma twari turanabimenya ariko nageze muri Canada nanjye ndushye ikintu cya mbere cyanshotse ni winter nahageze mu bukonje bwinshi bwo muri December mu kwezi kwa 12 mfite umubebe ntago byari byoroshye nibuka munsi nagiye mu isoko muri alimentation nashatse sereri ndazibura magara mudamu umunyarwanda abwira mwebwe muri Canada nta sereri mugira ati ko ari zo gusa kuko sereri zaho twege dukata ibibabi bo bakata ibinuza byayo igiti cyayo bijya bibabi bakabicaho nagiye nshakisha ibibabi ndabibura narabibonye igihe kimwe turi mu materaniro oya no ntabwo twari mu materaniro hari mu bihe byo kwibuka abana b'abakobwa baramanifesta bagize trauma hari abakozi b'Imana abakristo ko ntabwo ari materaniro ariko bafite za Bibiliya mu bikapu byabo barazisohoye bose barabahondagura mu mutwe toka satani baratokesha ihahamuka buriya ntaho birihure n'amadayimoni hari abantu batekereza gutyo rero bakabihuza cyane ihahamuka nibyo twita psychosis mu cyongereza bakunzi biyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mu tumenyereye ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko nubundi turi kumwe n'umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira ikigano tugiye kugirana ni cyiza cyane nugikurikira uri buze gukuramo inama nyinshi ndetse n'impanuro ndetse n'ubumenyi bwinshi butandukanye bufite aho buhuriye nyene n'iyobokamana n'ibyo dukora twubaka igihugu twubaka ubwami bw'Imana n'ibindi byose kugira ngo abantu bakomeze kugenda basobanukirwa reka rero tumuhikaze kuyobokamana TV mwaramutse neza kandi murakomeye Yesu ashimwe Joel Yesu nahimbazwe cyane amakuru turashima Imana twishimiye cyane kuba hikaze kuyobokamana TV murakoze cyane yego muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ninde tugiye kuganira jewe nitwa Mudahogora Chantal nkaba ndumuvuga butumwa nka pasteur missionnaire nimitwe muri mu kwa 12 kimwe no 2014 muraza kumbarira ngo ndakuvanga indimi 2014 nkaba rero ndumukozi w'Imana ukora umurimo w'Imana hanze y'u Rwanda nk'umumissionnaire rose ko ndi mu Rwanda ariko ubundi ntuye muri Canada aho maze imyaka igera kuri 22 nkaba ndi mama mfite abana batatu bakuze mu buzima busanzwe umurimo w'Imana nkora muri Canada ntabwo nkukora full time nkukora nk'umumissionnaire nsengera mu itorero ryitwa Kingdom Worship Center iwacu ariko iyo ndi hano mu Rwanda nsengera muri Noble Family Church nkaba rero hariya nahagarariye umuryango witwa RCC ni Rwanda Christian Coalition akaba ari umuryango twashinze hashize imyaka 5 washingiwe muri Amerika icyo dukora no guhuza amatorero muri Canada kuko twaje gusanga cyane bigamije ikintu cy'ubwiyunge no gushyira hamwe no gukira ibikomere kuko twaje gusanga abanyarwanda baba mu mahanga baragenda bagashinga amatorero atandukanye ari ugasanga ari amatorero kenshi adahuza abanyarwanda ugasanga abavuye muri iki gice abavuye mu nkambi zahe bashinze ryabo abavuye muri he bashinze ryabo ugasanga ari abakristo babuze naho bibona ugasanga birasa nkaho biri exclusive ariko kuba twatangira umuryango wa RCC tumaze kugera ku bintu byinshi bitandukanye twagiye tubona abakozi b'Imana bundi batakoranaga bakorana umurimo tuza kubona abakristo babohoka gusa mu buzima busanzwe ibyo nkora ndi siniko mubyita umu expert mu bintu by'ubuzima bwo mu mutwe niko kazi nkora nk'umu psychotherapist yes mwabyumvishe rero ko umuntu tugiye kuganira ni umuntu ufite ubumenyi bwinshi cyane nyine kuri ibyo bintu yararimo atubwira uko rero tumusuhuje niko dusuhuje abantu bose badukurikiye bari hirya no hino mu ntara zitandukanye z'igihugu no kuvuga amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali tukagenda mu bihugu by'amahanga mu kuvuga muri diaspora by'umwihariko mu gihugu cya Canada haba niho hantu hambere iyobokamana TV ifite abantu benshi bayikurikira mwese turabasuhuje
turabasuje aho muherereye hose muri Amerika iyo ngiyo i Burayi mu bihugu bitandukanye muri Aziya muri Australia ndetse no muri Oceania mwese abumva ururimi tuvuga mwese mwumve yuko muhawe ikaze yo gukurikira kino kiganiro. Mama ni byiza cyane twishimiye kubakira by'umwihariko muba mu gihugu cya Canada. Muri Canada murakomeye? Turakomeye turashima Imana. Wow. Biba byoroshye ubundi guhuza nkuko mwavuze ati hari huriro rihari y'amadini n'amatorero agenda ashingwa n'abanyafurika reka bari ko mvuga cyangwa n'abanyarwanda buriya biraborohera kubakolegita mukabahuriza hamwe ku buryo muhurira ku kintu kimwe mukabasha kukigeraho baba bafite imyumvire itandukanye. Biroroha cyane kuko nk'abantu cyane nk'abantu bavuye no bakora umurimo w'Imana ari abakristo bari active. Iyo bageze hariya bagira inyota yo gusenga mu rurimi rwabo bakagira inyota yo guhimbaza mu rurimi rwabo kuko burya hari ibintu bigera imbere mu mutima. Iyo usenga mu rundi rurimi cyangwa uhimbaza mu rundi rurimi hari ahantu bitagera cyane, ariko iyo twishyize hamwe tugasenga mu rurimi rwacu binadufasha cyane gukomeza gukangurira abana bacu kumenya ikinyarwanda n'ubunyarwanda, ariko no kumva ko hari ahantu bibona kuko ujya mu itorero ry'abazungu kenshi ari rigari nube wabasha iyo utarikuriyemo buriya haba harimo itandukaniro. Nk'umwana ufite impano yo guhimbaza yaravuye mu Rwanda ahimbaza ari muri korali kugera hariya kugira ngo azajye muri korali biba bimugoye, ariko iyo dufite itorero ryacu n'impano ziragaragara n'abantu bagashinga za ministeri zabo amagrupe y'abamama yo mu matorero usanga rero bigira umumaro cyane. Gusa nyine haburagamo nk'uko no mu Rwanda dufite programme za Unity and Reconciliation, hariya muri diaspora naho wasangaga haburamo akantu ko guhuza abantu. Niyo mpamvu twashinze umuryango wa RCC. Wow, ni byiza cyane. Ariko mama mbere yuko wenda twantonano na sije y'umunsi cyangwa na topic y'umunsi kuki abantu bakunda kuvuga cyane cyane bari hano mu Rwanda bakunda kwishiramo yuko ngo abantu ngo baba ngo hanze ngo badakizwa? Ese kuko nkaho ubaye umaze y'imyaka 22 ni ihe avi yawe kuri iyo ngingo bamwe mu bantu batekereza? Kuko nge simyemeranya nabo kuko barahanze abakristo bariyo bakijijwe kandi neza, ariko hari ababitekereza gutyo. Hari ikintu wababwira nkaho ubaye? Mu mahanga abantu barakizwa baranakizwa cyane kuko gukizwa hariya ho ni no kubihagazemo neza kuko habayo birantega byinshi. Iyo ujegajega cyangwa se umukristo utarakomera cyangwa se umukristo wigira mu misa ku cyumweru kubera ko wabimenyera ari byo wavukiyemo ari gahunda wavukiyemo, iyo ugeze hariya biragucalenjinga kuko ubuzima buragoye mu buryo bw'igihe ni gitoya. Igihe ni gito usanga abantu bakora amashifti ya kumanga amashifti ya nijoro iminsi 7 mu cyumweru ku buryo birakugamburuza. Iyo utari wa mukristo uhagaze ukemera shift yo ku cyumweru uba wagiye. Ariko turagerageza dufite imirongo y'amasengesho aho tuvuga ubutumwa ku mirongo ya telefone, ugasanga hari nk'abantu bakuze baba muri bihugu batazi n'ururimi na gatoya. Iyo dushyizeho amasengesho ya nimugoroba amasengesho ya overnight amakesha usanga abantu benshi barafashwa. Turasenga kandi turakizwa. Ni byiza cyane. Umaze imyaka 22 uvuye mu Rwanda wibera mu gihugu cya Canada. Muri iyo myaka 22 hari ibintu byinshi wenda yo waruherutse mu Rwanda nka ryari buri mwaka uraza bigenda gute? Nza kenshi cyane. Ari nubwo nza na kabiri mu mwaka. Ubwo mumaze n'iminsi uretse na corona, ariko na corona yabaye nari mpari. Hari imirimo nari ndimo makora. Okay. Ubuse umuntu akubajije ngo nk'umuntu ugenda amahanga yongiyeho za Canada aho muba muri birumvikana ko ugenda mu bihugu byinshi, expectation zawe ku gihugu cy'u Rwanda uvukamo birumvikana ukibona gute? Wenda iyo ngiye ugarutse urumva ugenda ugasanga hari ibindi byiyongereye mu iterambere n'ibindi byinshi, umuntu akubajije ngo imba mutima zawe ku gihugu cyawe cy'u Rwanda ukurikije hariya wavuga ko ari isi? Ni ibintu bitangaje cyane. Jewe navukiye mu iki gihugu ngikuriramo nkigamo nyikoreramo nyibyariramo. Nagiye mu mahanga nkuze, nagiye mu mahanga igihugu gisa nkaho kikiri umuyonga kubera jenoside. Nari maze kurokoka jenoside, mbona ko mbese igihugu
turi desespere nta hantu tuva ntaho nta tujya byiringiro by'ubuzima nta byiringiro by'ubuzima ariko uko nagiye ngaruka kuva mu 2006 nza nibura kabiri mu mwaka niba atari gatatu bivuze ngo nagiye mbona u Rwanda ko rwagiye kwiyubaka kuva mu busa kugera aho tugeze ni ibintu bitangaje cyane birantangaza kandi ariko bikantera ishema kuko hari aho turi nubwo wumva ngo turavuga ubutumwa cyangwa turakora akazi kaduha umushahara ariko tugira n'inshingano zo kuvuga u Rwanda no kurumenyekanisha turumenyekanisha dufite dufite fierté turi proud kuko iyo ejo nagiye muri Kosovo karagaciyemo mageze sanga ntibazi n'u Rwanda kuri map aho ruba ariko hari ikintu bazi ngo hari iki gihugu ngo muri EU muri European Union bahora barutubwira ngo ukuntu rwiyubatse kubera ko dufite amateka yenda gusa burya nabo bagize genocide yabo nyuma yacu gatoya mu mwaka umwe banga ati icyo tuzi ko hari mu president ukomeye cyane witwa Kagame ati muri European Union bahora bamutubwira ngo yubatse u Rwanda aruvana mu busa azamura abaturage agira ikintu cyo guhuza abanyarwanda kuko hariya ibyabo byo biri clear no kuvuga ngo abaserbe n'abandi bamwe bari hano abandi bari hariya nabyo kubana bivuze rero ngo bo bafite ikintu bifuza ku Rwanda nabo nagiye kureba barambwira ati turifuza kuza mu Rwanda bagomba kuba banaje nuko corona yababujije ariko ntibazi naho u Rwanda ruri kuri map ariko bazi ko hari igihugu cyitwa u Rwanda kirimo gutera imbere mu buryo butangaje kandi gifite umuyobozi nawe utangaje so nibyo rero byose bidutera ishyaka abantu turi mu mahanga bidutera ishyaka ryo kuvuga u Rwanda kandi twemye twumva ko turi fier kuko hari igihe kuba umunyarwanda bitari ishema byari igisebo byari isoni ndibuka ngenda muri za 1998 wabaherezaga passport y'u Rwanda bakagushyira ku ruhande kuko bari bazi ko mu Rwanda ugomba kubura umwicanyi cyangwa ikindi bagushyira ku ruhande bakakwicaza nk'amasaha ngahe kugira ngo banze ibyawe babyigeho neza ariko uyu munsi iyo ufite passport y'u Rwanda baragufungurira umuryango ugatambuka ati kimwe abo turi ni wa muntu muri cya gihugu cyateye imbere ni wa muntu hariya rero turashima cyane niyo president yaje turabimubwira muri diaspora turabimubwira muri Rwanda Day tukamubwira ko yaduhaye ishema kandi ko nk'abanyarwanda bari mu mahanga tutakiri insina ngufi natwe bituma duhagara twemye kandi dufite igihugu mu bihugu mu ma communities tubana hariya mu bandi banyamahanga bahari hari abadashobora no gusubira mu bihugu byabo ariko twebwe tuzi ko dushaka igihugu kikatwakira twashaka gusubira tugasubirayo n'ishema rikomeye cyane kandi mbishima Imana cyane kuko muri 1994 uretse ko nta n'uwari uzi ko arokoka ariko sinari ko n'u Rwanda rushobora kuzongera kubaho niko bimeze ariko uyu munsi nshima Imana kubyo aho u Rwanda ruhagaze wow ni byiza cyane mama noneho reka rero mbaze ikibazo kivuga ngo nk'umuntu mu busikologe nk'uko wabivuze ubihuza gute n'ijambo ry'Imana nyine no kuba pasiteri ngira ngo bifite ukuntu bikorohera cyangwa bikuvuna uradusobanurira noneho rero ngo ngira ngo tugiye twakwinjira sasa rero mu kiganiro neza nyirizina nk'umu busikologe turi kuganira ariko akaba n'umupasiteri rero sasa rero ufite na Bibiliya rero nk'ijambo ry'Imana aratubwira uburyo agenda bihuza ubundi bikabyara umusaruro. Urakoze cyane Joel ni ikibazo kiremereye ndagerageza kukivuga mu magambo yumvikana magufi kuko ikirimo kumbaza ni inyigisho twiga muri universite mu ishami rya muri lisanse hari inyigisho twiga cyane cyane yiga muri universite y'Abakristo hari inyigisho twiga yitwa spirituality and psychology itandukanya iby'imyemerere cyangwa se roho y'umuntu n'ubwonko ikibazo rurambaza uti wowe bihuza tukabitandukanye icyambere nshaka kubwira nuko biranyorohera cyane iyo ndi muri therapy ndimo gufasha umuntu biranyorohera yaba umukristo cyangwa umukristo kuko ntabwo nkwana n'abakristo gusa biranyorohera cyane kuko hari ikindi hari urundi ruhande rw'umuntu umuntu w'imbere rimwe na rimwe umuntu we ubwe abatazi uwo muntu abaho ariko giye bikanyorohera kumenya ko uwo muntu ahari kubitandukanya ni ikibazo cyiza ngira ngo byaba byiza ko tuzagikoraho ikiganiro kiri mu byiciro kugira ngo tukinjire mu mizi tukaba twanahamagara n'abandi bantu tugakora nka pano kugira ngo bitworohere kuko hari ikibazo mu itorero kandi si mu Rwanda gusa ni mu bihugu bitandukanye mu myemerere bashyira imbaraga kuri roho y'umuntu
bakibajya ko hari ibindi bintu bifite bigize umubiri yego kandi buriya scientifiquement umuntu agizwe n'ibintu bitatu by'ingenzi hari roho yawe wenda twabihuza n'ijambo ry'Imana usomye nko mu itangiriro igice cya 26 na 27 ijambo ry'Imana riravuga ngo tureme umuntu ase natwe agire kamere nk'iyacu bivuze ngo kandi ngo agenge isi si ngombwa ko tuhasoma je mfite nabira icyongereza ariko ushaka kuza konsobera mu kinyarwanda ngo tureme umuntu ase natwe ngo kandi agenge isi ni amagambo aremereye cyane ni ukuvuga ngo Imana yaturemanye akantu k'ubumana muri twebwe ni ukuvuga ngo ase natwe ntago ari ishusho ntago ari kuba Joel yirabura nk'Imana cyangwa se inzobe nk'Imana no ntago ari ibyo ni ukugira kamere y'Imana iyo kamere y'Imana rero muri twebwe ni ukuvuga ngo ni ya roho icyo twita roho mu kinyarwanda cyangwa ame cyangwa soul icyo ni igice kimwe kigize umuntu kitagaragara utabasha kubona ariko tuzi ko gihari kandi Imana yanaduhaye n'uburenganzira bwo kugira ngo tugenge isi no kuvuga ngo muri iyo gahunda Imana isa naho yivanyemo ariko ntiyivanyemo ahubwo yaravuze ati jewe ni nko kuvuga ati je nta intervention nakora mu isi ntagufite wowe no kuvuga ngo twege turi ibikoresho turi vessel nta kuntu Imana ishobora kuza ngo yanabikora kuko n'ubasha bwayo ariko icyo yaduhaye muri ririya jambo ni responsibility ikomeye cyane kubizera Imana gusa njya mbona dusa nkaho twademisiyonye cyangwa se twataye inshingano kuko Imana ivuga ngo ugenge isi eske turagenga isi kweli cyangwa isi rimwe na rimwe iranatugenga kuko hari nk'igihe mba ndeba no muri corona nk'ubu ngubu nkavuga nti itorero ririhe abasiyanti barakora akazi gakomeye abanyapolitike barakora akazi gakomeye ko gukangurira abantu kurwanya corona hari n'abakozi b'Imana bajya ku maradiyo bagakangurira abantu ariko noneho ukavuga uti ko kera mu gihe Imana yageranaga n'ubwoko bwayo ko tugiye nko mu gitabo cy'abami ba kabiri n'igice cya 6 gutyo umukozi w'Imana Elisa igihe intambara yari ikomeye abasiriya bagose umujyi wa Samariya inzara igatera Elisa yahagaze ku maguru abiri arahanura aravuga ati ejo nk'iki gihe ngo ingemeri zabagurishe kera bivuze ngo uyu munsi abakozi b'Imana bari hehe kutubwira iby'ikorona nindi Imana iganiriza kugira ngo tubwire iby'ikorona so bivuze ngo ya gahunda yo kugenga isi dusa nkaho ubundi niba tugomba kugenga isi twagombye kuba tuyoboye ekonomi y'ibihugu aritwe dufite finance aritwe duhindura imitima y'abantu so icyo ni kimwe uvuze kuri corona n'abakozi b'Imana hari umusaza twarimo tuganirije ubundi arimo yambwati rero cyane ikintu maze kubona atuzika abantu bitwa ngo nabahanuzi mw'iyi minsi bafate bakagenda bakareba ibyemezo bya guverinoma yafashe ku ngamba nyine zo kwirinda iki cyorezo cya corona bagahanura ibintu bagendeye ku byemezo bya guverinoma ati bakatubeshya bamwe impano y'ubuhanuzi abantu bakunda kwisuzugura ariko ni impano ikomeye cyane ahubwo ndi cyo twazareba no kureka ikoreshwa tugarutse mu kiganiro cyacu rero ubwo nabwiraga ibintu bigize umuntu yego hari iyo roho Imana yaturemanye ivuze iti mu ishusho ryayo kandi iva mu ishusho ryacu ntago twereba ko hari n'umwuka wera n'umwami wacu Yesu Kristo nawe yarahari icyo gihe rero uwo muntu w'imbere ni umuntu ufite uruhare rukomeye mu bugingo bwacu umuntu wa kabiri ni umuntu utagaragara twita nka amarangamutima roho conscience ibyo bitagaragara ko bigize umuntu mu buryo physique ariko by'imbere bitagaragara noneho hakaba n'umubiri rero twambaye ugaragarira inyuma icyo rero warumbaje tubihuza ute naho ngaho abo bantu uko ari batatu uw'imbere wa roho ari we mwuka cyangwa se soul cyangwa ame n'uwa kabiri wa spirit cyangwa amarangamutima yacu cyangwa conscience noneho n'uwa gatatu w'umubiri abo bantu batatu bagomba kuba ubundi bari ku murongo umwe ni ukuvuga bari balanced niba witaye kuri roho yawe cyane ukibagirwa ibyo bindi hari aho wafeirinze niba witaye ku mubiri wawe cyane akaba ari wo witaho ukawusiga ukawambika ukagira gute ugakora siporo nyinshi ugakora pompage ukawudevelopa ukazana muscles
ariko ibyindi bice biruka byihorera nabwo ntabwo uri balance umeze nk'umuntu ugendana ubumuga. Niyo mpamvu akenshi bikunze kutugora iyo usanga umuntu mu marangamutima hari broken cyangwa havunika, roho ye ntago ashobora kuyatendengaho ku buryo bworoshye, n'umubiri yewe biratangira bikagaragarira inyuma. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko muri ibyo byose hari ikiba kibura iyo ibintu bitari ku murongo. Ibyo rero wambaza guti ubihuza ute, burya hari ibifata roho, hakaba n'ibifata ayo marangamutima, noneho hakaba n'ibyakwagera ku mubiri w'umuntu. Ni ukuvuga ngo umuntu utameze neza mu marangamutima muri roho ntiyamera neza. Kuko buriya gusenga Imana ntabwo ari ugupfa gupfukama ngo usenge, ugomba kugira umuyoboro. Uwo muyoboro ugenda ukagera ku Mana ku buryo haba ikirere gifunguka ukaganira n'Imana. Ariko iyo hatari umuyoboro bisobanuye yuko no mu amarangamutima aba yapfukiranye bya bindi byose, ku buryo bisobanuye ko no mu mubiri niba urimo kubabara mu mubiri, niba hari ukundi byagenze mu mubiri, kugira ngo bya bice bindi ubigereho nabyo biragoye. Hari ijambo riri ngira ngo ni mu Baroma 12:2, wenda wahansomera kuko maze mu Cyongereza ngo to have a renewed mind, niho nari nshaka kuvuga 12:2, Baroma 12:2. Abaroma 12 ku murongo wa 2 aravuga ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Nashaka aho imitima mishya, mu Kinyarwanda bavuga imitima mishya, ariko mu zindi version cyangwa translations nko mu Cyongereza bavuga renewed mind. Ntabwo bavuga umutima, bavuga mind, imyumvire, ngo kugira ngo mumenye rwose. Bivuze ngo iyo udafite renewed mind kugira ngo umenye iby'Imana ivuga biragoye. Rero iyo wagiye muri depression cyangwa ufite ikindi kibazo cya santé mentale, kugira ngo uconnecting biragoye. Ubwo byo muri byo nta nubwo ari ngombwa yuko tubivuga, ariko aho biza gukomerera mu itorero ni byiza ko isengesho ni ikintu cyose tuzi ko isengesho rifungura ijuru, tuzi ko isengesho rikora ibintu byose. Gusa ikibazo cya abanyafrika muri rusange, ntabwo nabangana abanyafrika muri rusange, ubwonko bwacu ntabwo tuburebaho cyane. Tureba wenda our souls, tukiyeza, tukageza kwegera Imana uko dushoboye, tugasoma ijambo ry'Imana, tugasenga, tugahimbaza, byose tukabikora, ariko ibyerekeranye n'amarangamutima yacu ntitubikoraho. Rero akenshi mu itorero usanga umuntu aza akegera umukozi w'Imana akamubwira ati jewe maze igihe ntasinzira, numva kabisa mu bwonko bwanjye ibintu bitagenda, atoya tereka dusenge. Ni byiza, ntabwo mbirwanya, ariko buriya ibintu bya santé mentale c'est beaucoup plus scientifique, ni ibintu bijyanye na science. Umuntu kugira ngo asenge bigereyo aba agomba kuba hari ukuntu ahagaze. Yego nibyo. Hari ukuntu aba agomba kuba ahagaze, iyo connection ikabaho. Niba waraye udasinzira ufite umunaniro cyangwa waraye urira kubera agahinda kenshi, ayo masengesho yawe aragoye kugira ngo agire aho agera. None umukozi w'Imana avuga ati senga, reka dusenge, nanjye ndagufasha. Uratashye utangiye gusenga, amarira gutanze imbere, agahinda kagutanze imbere. Ubwo no gusenga koko ejo ntabwo uzagaruka ngo wongere umusabe ngo bya bintu byanze. Uzatinya uvuga ataranjajinga avuge ko ntasenze bikwiye. Noneho utangire kakantu kabane, noneho uniyigizeyo kugira ngo batagucira imanza kutasenze bikwiye. Ugasanga umuntu aragiye ararembye, akageza mu itorero akambara neza, agaseka, agahimbaza, agasenga, yajya hariya yakubita amarira hasi batiyuzuye umwuka wera, kandi rimwe na rimwe ari ya depression yamurenze. Bikagenda bikagera kure, kuko burya ikibazo cya santé mentale, indwara zo mu mutwe iyo utazivuje ni kimwe nuko warwara igisebe ku kaguru. Iyo urwaye igisebe ku kaguru ntukivure, ntukicyoze neza ngo ucyomore, kirabora. Nibyo mu mutwe nuko iyo utivuje bigenda bimera nabi. Mbere y'ikiganiro twaze tuvuga ibya stroke, bikagera aho hose. Burya hari indwara nyinshi cyane zifatiye ku bwonko, kuko iyo ubwonko bumaze kuzura, hari indwara twita psychosomatization, zigenda ubwonko butangira kwatakinga umubiri. Ugasanga umuntu arwaye umugongo udakira, umutwe udakira, kudasinzira, apeti, ibintu byinshi cyane. Ugasanga ibintu byose byangiritse kandi ari mu itorero. Buriya kenshi nka depression
depression ni ibintu bibera mu bwonko. Bibera mu bwonko bite? Bibera mu bwonko kubera ko kenshi bigusaba yuko hari ubwonko bufite imisemburo buproducing bukora, sinzi nka twabyita imisemburo, tugita brain chemicals. Izo chemicals kugira ngo ugire depression nuko ziba zagabanutse cyangwa zabaye nyinshi, zabaye ku gipimo cyo hejuru cyangwa cyabaye nkeya. Icyo gihe rero bigusaba kuvugana n'umuganga kugira ngo agufashe kumenya uko ujera ibyo bintu, cyangwa se abe yanaguha n'imiti yo kugira ngo ubashe kuzamura izo chemicals ziba zangiritse. So bivuze ngo ubundi hariya mu matorero yacu hanze usanga mu itorero bafitemo umuntu wabyigiye, urumva, bafitemo umuntu wabyigiye w'umukristo ariko wanize ibintu by'indwara zo mu mutwe, akaba ari ufasha abantu kurusha pasiteri. Oya, na pasiteri benshi uretse nkubwira, abapasiteri benshi bize theology, ibyo bintu barabyize kuko kenshi counseling barayibigisha, ariko usanga nk'umukristo mu itorero bose ntago ariko bazi counseling. Umukristo mu itorero akubwira gusa ibijyanye na experience ye, avuga ati je nasenze mu kibazo iki n'iki Imana iraseruka, kandi nibyo pe, ariko ntabwo abantu bose bameze kimwe. Nk'ibintu bigiye kugera kure, bigiye ahura, bigira gute, arakubwira ati umukristo avuga ati je nsigaye numva n'ubuzima bundambiye rwose, sinzi ibintu byamfashe, ati na amadayimoni, reka dusenga amadayimoni akuvemo. Kandi ndabyemera ko amadayimoni abaho. Ahubwo mama, uvuze utararenga aho ngaho, ntabwo ari ukubaca mu ijambo, uze kuntangira ubutumwa ku bantu, abakristo bamwe na bamwe cyangwa benshi batekereza ibintu byose bijyanye n'indwara zo mu mitekerereze, muri ibira wavuze muri roho, bahita bavuga yuko ari ibisatanike. No kuvuga ngo indwara zose barwara ziterwa n'ibibazo bitandukanye mu mitekerereze n'ibindi bibazo, ibikomere n'ibindi, abantu bahita babyirukaniriza kumva yuko bagiye kwirukana abadayimoni. Narabibonye igihe kimwe turi mu materaniro, ntabwo twari mu materaniro, hari mu bihe byo kwibuka, abana b'abakobwa baramanifesta bagize trauma. Hari abakozi b'Imana, abakristo ko nta nubwo ari mu materaniro, ariko bafite za Bibiliya mu bikapu byabo, barazisohoye bose, barabahondagura mu mutwe, toka satani baratokesha. Ihahamuka buriya ntaho birihure n'amadayimoni. Hari abantu batekereza gutyo rero bakabihuza cyane. Ihahamuka nibyo twita psychosis mu cyongereza. No kuvuga ngo umuntu ibyo mutwe biba byamurenze, akageraho akava muri realite turimo, agasubira hahandi aho yababarijwe muri icyamuteye trauma, agasubira muri ya event. Ubwonko hari ahantu bubibika, naho biba byagiye, burabibika ku buryo igihe kigeze bwongera bugasa nkaho bugushubije hahantu. Noneho uriya muntu ntabwo akiri kumwe natwe, by detached from the reality. Bisobanuye ko ni function y'ubwonko, ntaho bihuriye na roho, ntaho bihuriye n'iki. Ariko bamukurikiza Bibiliya, umuntu urwaye ikibazo cyo mu mutwe, nubwo wamuhonda Bibiliya zingana iki mutwe ugasaduka, ntaho bijya. Ntacyo byamara. Gusa uretse ko Imana igirira abantu ubuntu igakiza, ariko mujye mwibuka ko n'abari abaganga bavura ari Imana yabahaye impano yo kuvura. Situke iyo umuntu wo mu itorero arwaye diabete cyangwa akarwara pressure, akarwara high blood pressure, ajya kwa muganga, ugasanga rwose n'abandi barabyemeye, bakanamusengera rwose yarwaye diabete, bari ku miti ya diabete, ugasanga barabyemeye cyane. Ariko ntubwire umuntu ngo afite depression, aho ayi n'amadayimoni cyangwa ngo yasaze, aho kumujyana mu bitaro bamujyana mu byumba. So ibyo byose rero ngira ngo itorero rikuriye gushaka ukuntu byabisubiramo kugira ngo abantu be gusufura ko nta mpamvu yo gusafaringa, kuko burya ibintu byose byo muri santé mentale ibyinshi ushobora kubiprevent, ushobora kubikumira. Iyo bigiye bikarengera niho bitangira kubyara ikibazo. Ibyo abadayimoni rero wambajije, burya imyuka mibi, abakozi b'Imana benshi bazi kurondora imyuka mibi, barayirondora pe, cyane ko burya imyuka mibi muri deliverance, amasengesho ya deliverance, sinzi niba deliverance igira ikinyarwanda. Deliverance twaragishatse natwe twarakibuze. Mu masengesho ya deliverance nigira ngo ni imyuka ya karande. Mu masengesho ya deliverance akenshi imyuka ira manifesta. Iyo ari abasenzi bakomeye, imyuka iravuga. Ariko nta santé mentale izavuga. Nta depression, nta schizophrenie, nta bipolar, ntago bizavuga, ariko imyuka iravuga. Buriya ari umu psychologique, ari umuntu nyine
wize ibintu bya psychology n'umupasiteri uwakorera umuntu deliverance neza ninde muri abo ngabo? Uwize psychology atari umukristo ntabwo yakora deliverance ko ntaba nazi kwibaho. Ariko umupasiteri wize na psychology akora deliverance. None se buri muntu ntashobora kuvuga ngo ashaka deliverance abitewe n'ibyo bibazo bya mental? Nyine nijye nabwira ko mu matorero y'ahandi baba bafite social worker, counselor, umuntu ureberera abantu muri church. Hari ibibazo bijya bivuka no mu itorero. Rega itorero Yesu yaravuze ngira ngo muri Yohana 15 ngo nubwo atarabizi ariko ndagusabye ntuyibakuremo ahubwo yibarindiremo. Ibi tubaho nk'abakristo ntago bibuza kuba ku bandi bantu. Mu ngo zacu habamo divorce, habamo abana batunanira, habamo ibibazo mu isi bihari biniwacu birahaba. Rero niyo mpamvu nkubwira ngo nk'umuntu aje kukubwira ikibazo cya divorce ukamubwira ngo senga ni byiza, ariko niba ubo babana bafitanye ikibazo batari ku ruhande rumwe atakicara hamwe ngo basengere hamwe biba byabaye ikibazo. Ariko burya hari ahandi kuko wibuke yuko no muri uko gushakana hari igihe umwe aba yakwiye ibikomere iwabo undi agakora ibikomere iwabo bakaza bakabihuza bigakrashinga. Igihe rero uba ugomba kugera kuri bya bikomere, ugomba kumuvura kujya kuri bya bikomere kugira ngo ubashe gusova mariage ye. Ariko ntabwo mvuga yuko amatorero bidakora. Mariage nyinshi mu matorero barazisova pe, ndetse n'abana batoya bafite ibikomere byo mu bwana barabafasha nyine. Ariko akaburamo ako kantu ka science ko kumva ko abantu bakeneye gutandukanya yaba abantu batatu bakurimo wowe nahoze mvuga kare. Mama noneho nk'umubuskorode ubona ari iki gituma divorce ziri kwiyongera cyane muri iyi minsi? Kumva abantu barashingiwe ejo bashwanye hirya no hino ukabona ubwiyongere buri kuzamuka buri munsi. Ubona nk'impamvu yabyo wenda umuntu akubajije ikibazo wamubwira yuko ari n'iyihe buriya? Tuvuye no mu ijambo ry'Imana tukajya mu mateka yacu, turi muri post genocide era. Buriya genocide aho ibera kaga nuko itera ibikomere by'igihe kirekire. Mu minsi ishize nko muri za 2018 nakoze ubushakashatsi kuri aba bana bavutse nyuma ya genocide ariko bafite ibikomere bya genocide, intergenerational trauma. Twasanze abana benshi ari abari bato cyane muri genocide n'abavutse nyuma ya genocide, bose ibyo bikomere hari abo byagiye bigiraho ingaruka. So rero mu miryango sinibaza ko divorce ziyongereye kuvuga ngo zariyongereye, ahubwo mbona n'ibibazo biri mu ngo iba reported nibyo bikeya. Bivuze yuko nk'aba bana bari bato muri genocide cyangwa bari bataranavuka, kandi simvuga abayirokotse gusa, n'abandi banyarwanda benshi muri rusange abenshi bakuriye mu bikomere. Kuko njya nibuka 1995 ari abanyarwanda batahukaga bari mu gihugu, ari abahigwaga ari abatarahigwaga, abana baraho kuko ababyeyi twese nta numwe bafite umutima wo natwe twari turi muri rwinshi, buri muntu wese asurvivinga mu ruhande rwe. Abana bo rwose baraho ngaho nta keya barimo kubona, kubera ko ubuzima bwari njya nibuka nka 1994-95 igice kinini twahoraga twiruka imisozi tujya gushyingura abacu, ukava ukajya za Kibungo gushaka abasigaye, za Rukumberi ukajya Huye, twahoraga mu muhanda tujya gushakisha abacu. Umwana wari ufite w'imyaka 2 mu rugo ukamusiga aho ngaho ukajya kwiruka wiruka. Bivuze ngo abo bana uyu munsi nibo barimo gushaka ariko batarabonye ikintu the base, nta foundation. Hari benshi bari n'imfubyi bakurira mu miryango itandukanye, bagira ibikomere bitandukanye. Hari abari mu nkambi hirya no hino. Bivuze ko the post genocide generation, uru rubyiruko dufite rurimo gushakana, abenshi bafite ibikomere byo muri iyo miryango. Kandi iyo twahoze tuvuga ko mu Rwanda cyangwa no muri Afrika muri rusange ikibazo cya santé mentale ntabwo tukitaho, ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ntabwo tukitaho. Bivuze ngo ibyo bikomere bakuranye ntabwo bigeze bagira umwanya wo kubikira, nta n'ubufasha babonye bwo kubikira. None uyu munsi umwana utaragize, tuvuge nk'umwana w'umukobwa utaragize umubyeyi cyangwa utaragize umupapa cyangwa umumama, arajya gushaka umugabo amushakaho ko azamubera umupapa ategeza agira, cyangwa umupapa utaramubereye mwiza.
n'umuhungu akaza ari uko avuga ati je nta mama nagize bamwishe ndi muto cyangwa sinzi situation nawe akaza ashaka aho wa mukobwa ngo mubere byose cyangwa wenda yapfushije mu rujyango hose urashira akumva ko babashiki be bishe na nyina bishe nande aza kumubera umubyeyi akanamubera na mushiki akamera n'umugore kandi burya hari role utajua buri muntu wese agira role ye bivuze rero ngo ibyo bikomere bivuye aho hirya umuhungu yakuranye n'iby'umukobwa yakuranye baraza bakabihuza bikaba bombe nahoze new generation rero twakora yakora new generation nta kindi abanyarwanda nibafunguke mu mutwe bumve ko ibibazo by'indwara zo mu mutwe bihari kuko ntago turi muri vacuum turi mu isi this global village ibibazo biba handi naho no mu Rwanda birahari umwana wo muri Canada tuvuge iyo agiye muri kindergarten mu shuri ry'inshuke bamwereka ko hari umuntu azajya ajya kubwira ibibazo bye uko yiyumva ameze niba hari umwana mugenzi umubwira ijambo rimubaza agahita ajya kureba wa muntu akamukorera counseling niba arizi akajya kureba wa muntu akurazi yuko hari umuntu agomba kujya kureba kubw'amarangamutima ye ni ikintu kimubabaje aho kugira ngo arwane na mugenzi we cyangwa se yiprotecte cyangwa agire gute akajya kubwira wa muntu agakura gutyo buri shuri bari rifite umukansera buri kigo cy'ishuri gifite umukansera ufasha uwo mwana kubikomere akagenda bikajya no mu muryango akamubwira ati jewe uyu munsi iwacu papa yaje yasinze twaburaye bigenda gute akaba afite uwo muntu agenda akisanga ntabwo rero hano ariko bimeze tugomba gufunguka mu mutwe tukamenya ngo kuko burya ikintu cya mental health gihera kuri stress y'akazi wenda ufite akazi kagusaba gukora cyane stress ikagenda ikavamo ibindi ikavamo compassion fatigue ikavamo umunaniro udasanzwe ikavamo depression ikavamo bikagenda biruhererekane ikavamo addiction kubera ko depression yakurenze unanirwa kurara gusinzira nijoro none mu gitondo byutse unaniwe ku kazi ntabwo washije gukora nimugoroba wataha uwo munaniro wakwica utireka nkwe agacupa kamwe ndebe ko nabasha no gusinzirira ijoro wanywa kamwe ejo mu gitondo ukaba wakagizeho resistance ukanywa ka kabiri ukanywa ka gatatu wajya kubona umuntu ararangiye so dukwiriye gufunguka tukabohoka tukumva ko indwara zo mu mutwe ari ikibazo ubundi abantu benshi cyane mu madini n'amatorero batekereza yuko gusara bifite aho bihuriye n'abadayimoni ese ubundi niki gitera gusara ese birashoboka ko umuntu wasaze asengerwa agakira atavuwe biterwa n'icyamusajije niba ari amadayimoni yasengerwa agakira ariko niba ari psychosis nahoze nkubwira akenera imiti ya antipsychosis yo kumukaminga down akabanza akaruhuka akabanza agatuza yarangiza ukabona kumuganiriza kuko burya gusara se burya umuntu wese ashobora no gusara nuko gusa tuba tugira za dogere zitandukanye wowe wenda ibyawe wakumva byakurenza ukagira uko bigenza kugira ngo bigabanye uretse ko hari izindi ndwara nahoze mvuga kare za schizophrenia ashobora kugira abantu barwaye nka schizophrenia ni nayo mpamvu abakozi Imana cyangwa se mu matorero bakunze kubyita abadayimoni bumva amajwi cyangwa bakabona ibintu twe tutarimo kubona nk'abakobwa ati ziriya modoka zirajya he wewe uzi imodoka ziri he iyo utangiye no gutandukana n'ibyo arimo kukubwira noneho asarira kimwe ati ndimo ndakubwira ko ari imodoka zigenda kandi uranga kubyumva kuko we ubwonko bwe bwamweretse ibyo bintu so bisobanuye ngo gusengerwa ni kimwe ariko burya umuntu wese wataye umutwe ijambo no gusara sindikunda cyane ariko umuntu wese wataye umutwe wabaye detached from the reality ni byiza ukabona muganga yego nubwo wamusengera none se umuntu urwaye kanseri ntitumusengera yego none se ntitumujyana kwa muganga tumujyanayo umuntu urwaye diabetes nitumusengera none se ntitumujyana kwa muganga so birumvikana ko n'uwasaze cyangwa wataye umutwe agomba gusengerwa ariko akajyanwa no kwa muganga ikigorana ni uko ubwonko tutabubona iyo twabubona ngo tubone ko burya ubundi excuse me iyo ubwonko babunyijije wenda nko mu cyuma nko muri MRI cyangwa CT scan barabibona babona ko brain activities zagabanutse cyangwa ziyongereye ariko twe ntitubibonesha amaso ariko nk'iyo umuntu yavunitse akaguru agafata imbago tuba tubona ko yavunitse tukashaka no kujya kumufasha ariko umuntu wabona avuga ibiterekeranye utari kusura warigira ibiki kubera ko utarimo kubona ko mu bwonko bwari ikintu cyahindutse so bivuze ngo
indwara za santé mentale ziruriyo kandi mu itorero bakwiriye kubishyiramo imbaraga nk'abandi banyarwanda bose kuko no muri communities biracyari ikibazo ariko mu itorero en particulier bakwiriye kubishyiramo imbaraga abantu bakaganirizwa nta kintu kibazo nko guhora mu itorero usenga kandi utari amahoro birababaza cyane ikibazo gikomeye yes bakunze Iyobokamana TV murumva ko ubu butumwa burakomeye burajureba abakristo abanyarwanda muri rusange abayobozi b'amadini n'amatorero cyane cyane namwe murabwirwa kugira ngo tugende tubikora neza nkuko no mu mama nyine ari kugenda abisobanura hari naho umuntu atumutwe ukabona yaniyahuye muri kwiyahura byo biterwa n'iki ngira ngo n'ubundi ni psychology ni nk'ibyo nakubwiraga iyo indwara yo mu mutwe itavuwe yego irakomera so kwiyahura nta bindi uretse iyo nka depression yakurenze depression sinzi ko hari ikinyarwanda twayibonera iyo yakurenze ukagera wumva wanze ubuzima ukumva icyaguha amahoro cyonyine ari uko wabwiyambura ibyo rero nabyo hano hose na cyane kuko ariko nko hanze n'abantu mu matorero bariyahura umuntu akava gusenga ejo bundi hari n'umupasiteri wiyahuye muri Amerika umuntu akava gusenga yarangiza akiyahura n'agahinda gakomeye twese nk'abakristo twagombye kubabazwa n'uko umuntu aducitse kuko abantu benshi biyahura baba barabanje kugaragaza ibimenyetso kandi buryo kwiyahura nabyo birakumirwa hari ijambo akubwirwa itumenye uko bimeze gusa mu banyarwanda cyangwa no mu yandi ma communities iyo akubwiye iryo jambo ahubwo ati shati giyewe noneho bigeze n'ubuzima ndabwanze utangira sasa no kumukiripabiliza ariko ubwo bubuze iki dore ufite abana ufite akazi babandi badafite n'akazi nk'ako ufite n'ubazi ugatangira kumukiripabiliza noneho ukamurembya kurusha ubutaha ntago azakugira ikizere ngo azakubwire ariko iyo akubwiye ati ubuzima ndumva bwandambiye ni ijambo rikomeye jewe aho practicing nko muri Canada ni crise ni situation de crise uhita umuhamagarira abantu bo kumufasha kuko iyo bugati bwandambi abari nabikore abari nabikore hariho turabitandukanya buryo dutandukanya ufite igitekerezo cyo kwiyahura uwaba yabigerageje cyangwa se nabigerageje cyangwa n'ufite plan n'ufite gahunda avuga ati jewe mfite gahunda kabisa namaze no kubona uko nzabigenza byarangiye iyo ugize Imana hagufungurira umutima kuko burya benshi babigerageza batavuze kuko bazi ko ari bubwira ari bumuguzi kandi abayumva yafashe icyemezo byarangiye bivuze rero ngo nta kindi uretse gushaka ubufasha kandi burahari muri systeme mu bitaro burahari hanze hari abakansorazi benshi abantu bize clinical psychology ni benshi ariko nta nubwo tubakoresha uko bikwiye ni byiza yuko dutangira guhindura imyumvire birakenewe tugarutse wenda kuri cya kindi cya divorce twavuze bivugwa ko hari bishobora kwiyongera binatewe nuko hari abadamu bamwe bakoresha nabi ihame ry'uburinganire bakabyumva nabi ugasanga bigize ndakoresha terime ibishegabo cyangwa bakavuga ati uburinganire natwe butwemerera ibi bimeze gutya na gutya ugasanga ntihari guca bugufi wenda mu ngo bigatuma hagenda haboneka amakimbirane hagati y'umugabo n'umugore ubivuga iki mu mapasiteri wish ko ikiganiro twazageraho ikiganiro cyihariye kuko ni ikiganiro kirekire kandi kigari kuko uvuga ngo umudamu urimo uharanira uburenganzira bw'abadamu cyangwa abakobwa ngo niwe ubangamiye ikibazo cy'abanyarwanda uwo nawe arimo kubyitwaza abashaka excuses kuko ntago nirengagiza ko hariho aba activiste bajya kuri extreme urebye nk'aba activiste muri Amerika cyangwa aba feministe muri Amerika cyangwa muri Canada usanga bajya kuri extreme kugera naho activism yabo igeraho ikaba yanatsikamira igitsina gabo harimo ababikora nabi ariko uko byagenda kose kera ibintu by'uburinganire twakunda kuvuga uburinganire cyangwa ubwuzuzanye ibintu byo kujya kuri extreme rimwe na rimwe bituma ikigamijwe kitagerwaho ariko ntago nzi ko ikibazo cya divorce kukirebera mu myumvire ya feminisme nuko short sighted nuko birebera bugufi cyane mu nzira ntoya cyane kuko ni Kigali kurenza uko gitekereza kandi ubwo tuvuga n'ibyo by'ama divorce ni naho twakagombye guhera tukanavugana na zanda zitateganijwe ziterwa abana b'abakobwa ibyo byose ni ibintu bitari mu muco nyarwanda cyane
nanone nongera kubwira ngo buriya niho jenoside ibera kaga kubera ko dukunze kuvuga kubera ko the magnitude of human beings twatakaje uburemere bw'abantu twabuze bwadutwaye byose mu ntekerezo kuri tigeze tugira n'umwanya wo gutekereza ku bindi bintu twatakaje bitarabana kandi birahari byinshi tutarebye infrastructure turebye byari mu muco wacu n'impamvu mbere ya jenoside tutatekezaga ikibazo cya santé mentale tutajya kumva n'ibyo byose turimo kuvuga n'ibyo byinda zateganijwe n'ibyo nuko structure social y'abanyarwanda yari ikoze in such a way mu buryo iyo wagiraga ikibazo umuryango wari ufite a social structure ukagikemura njya nibuka iwacu mu muryango mama yasaga n'umukansera kandi atarabyize yari mwarimu ariko yasaga n'umukansera umugore wese agiraga ikibazo mu rugo rwe yahukaniraga iwacu noneho hakaba inama y'imiryango uwo mama bakamwigisha umugabo nawe aba elders bakamusanga bakamwigisha bakongera bakabahuza agatanga ikiri bakabahuza donc ibyo byari bihari hari abana b'abakobwa mama yashyingiraga ngo yarabyaye matisi miki hakagira nk'igihe baruha akaruha n'urushako buriya abagore tunagira ibibazo hari igihe ubyara ukagira postpartum depression mama benshi babyaye bagira depression ya postpartum akagira nk'ibyo bintu uwo bashakanye ntabashe kubimenya yaruha yakumva rushye pe agaheka umwana agafata inzira akigendera akaza nk'iwacu ntiyahukanye ariko aje kuruhuka akazama akamutekera agatoki akaryama akaruhuka tukamuhekera umwana umukobwa mu nyuma y'isata akaba mushyashya akongera agasubira mu rugo rwe yabaye muzima umunaniro gusa ni wari ugiye kumwica kuko burya iyo mama yabyaye adafite umuntu umufasha birakomeye cyane kandi muri iyi myaka turimo nta miryango ihari urabyara ugasanga nta mwene nyoko ugira nta nyokwanyu nta nyogosenge ukikoca uwo mumama rero kurarana uruhinja rurira ukarara umwonsa bukabyuka mu gitondo utanabizi kuko burya ni ibintu bigora ibyo byose biragenda bikaba ingorane ugasanga mama ararushye kandi ntafite naho ari buruhukire ibyo rero iyo structure yari ihari n'abagabo nk'abagabo bashatse bakiri batoya bari bafite ukuntu baha bakuze uyu munsi n'ugukuriye aza kukubwira atari ko rwose gerageza atari ko surambwira wowe uruhe ko nawe byakunaniye ku buryo rero bivuze ngo ni ikibazo gikomeye dukwiriye kuzajya twanariza nk'abanyarwanda kandi tukabishyiramo imbaraga kureba umuzi no kumenya uko twagikemura ariko icyo nakubwira cyo ibyinshi ntago ari abagore bananiranye ntago ari abagabo bananiranye ibyinshi barava kubikomera abantu bagendana bitigeze bivurwa bakunze ibiyobokamana TV murumva yuko ahangaha muri bukuremo amasomo menshi nyine nkuko nakomeje kugenda mbibabwira uyu mubyeyi araganira neza cyane cyane umuntu wenda yakwibaza ngo reka tuve wenda kubikomere no tuzabigarukaho kuko iyi ni part 1 mu binyemerere kuko hari ibibazo byinshi cyane nabaza kuri ibi ngibi ariko reka tuzongere tugaruke tubivugaho ariko wenda reka twigire no mu buzima busanzwe umwaka wa mbere rero uragenda rero uva mu Rwanda maze ujya mu gihugu cya Canada ni wagowe n'iki ukigerayo ni iki tudusangiza uko byagenze mu gihe cya mbere ugikandagira mu gihugu cya Canada ngira ngo tuzashaka umwanya wo gutanga ubuhamya kuko nabwo ndabugira ibi bintu nkora akazi nkora ko mu buzima bwo mu mutwe ndagakunda cyane kuko nkakora narakize nkagakora ndi umukristo ariko no nkagakora nanjye hari ibyo nanyuze mu byandemereye navuye mu Rwanda ibya turoma twaranabimenya ariko nageze muri Canada nanjye ndushye ikintu cya mbere cyanshotse ni winter nahageze mu bukonje bwinshi bwo muri December mu kwezi kwa 12 mfite umubebe ntago byari byoroshye byarandemereye cyane utaramenya uko wifubika utaramenya aho uhahira n'ibyo uhaha nibuka munsi nagiye mu isoko muri alimentation nashatse sereri ndazibura magara umudamu w'umunyarwanda arambwira mwebwe muri Canada nta sereri mugira ati ko ari zo gusa kuko sereri zaho twege dukata ibibabi bo bakata ibinuza byayo igiti cyayo ibijya bibabi bakabicaho nagiye nshakisha ibibabi ndabibura uretse ko ngo nabonye batangiye kubigurisha magara mama ndabwira niko muri Canada nta sereri mugira ati zirahari rwose cyo kahise afata imodoka arazinyereka ndavuga so hari twinshi tukugora ariko ubukonje definitely ubukonje buragoye cyane noneho no kwarera abana udafite nta bakozi bahaba
ujye kujya ku ishuri ujya mu kazi nabo ugomba kubatunganya ukabajyana mukagaruka ntago tugomba kubareresha ntago ushobora gusiga abana mu nzu wonyine so it was an adjustment ariko narabishoboye ni igihugu nkunda nk'uko nkunda u Rwanda ariko ikiremereye muri byose nagezeyo nanjye mfite ibikomere bikomeye bya jenoside namaze hafi imyaka 10 kandi nanjye nk'ibindi mo kubwira sinemeraga ibya santé mentale umukansera wa mbere nagiye kureba muganga yabinyandikiye na muri ndavuga se ubu mubwiye ibyanjye nta nicyo yakuramo ko numvaga ari umuntu w'umuzungu udashobora no kumenya uko yamfasha kuko kuvuga jenoside hari usanga bavuga ati none se ubaye hute kuri we bumva kuba warangize muri biriya bintu utagabaye uri n'umuntu fonctiona cyangwa ngo ugende nicyo cyiza cyacu cy'abanyarwanda tugira ibyo bikomere ko tukagira na resilience buriya tugira resilience ikomeye cyane itaba mu makominote menshi ariko none iyo resilience ugasanga nayo irimo ikibazo kimeze nka paradoxal kuko usanga turi vulnerable ariko dufite niyo resilience ugasanga tubura uko tubirikonsiliya ariko muri rusange umwaka umwe namaze kumenyera ibiterane by'ivugabutumwa uriya muryango mwavuze muhagarariye hariya mwagiye mukora bitandukanye mugatumiramo abakozi b'Imana ba hano batandukanye ntabwo mvuga kuvuga yuko hari abatarabasigaye mu mutwe cyangwa abantu bahariya ngo babe bavuga ko ibyo yabigishije n'ubundi batabifashe kuko bose ni abakozi b'Imana ariko hari uwo bavuze ati uyu nguyu rwose yaziye igihe byari ngombwa ko ati adusigiye amasomo akomeye cyane yaba ari inde mu bakozi b'Imana ba hano mwagiye mutumira mahari Bishop Rucyahana atuba hafi cyane ari mu bantu twatangiranye n'ubu dukomejanye atugira inama aratwigisha tugafashwa ariko nawe ndavuga ubutumwa batwigishije Pasteur Rutayisire Antoine twarabanye muri uwo murimo Apostle Mignone twarabanye muri uwo murimo baradushyigikira cyane n'abaririmbyi bagahongayire Aline baraje baradushyigikira cyane ku buryo ntago twumva turi twenyine kandi no muri murimo kwaguka ejo bundi twakoze amakesha nahoze nimo kwigisha mu makesha urumva ko amakesha bari muri Amerika nijoro ariko twese turi ahantu hose igiye nigishaga ngira ngo hari saa 1 za mu gitondo ndi hano mu Rwanda kuri Zoom ariko twaragutse dufite abantu muri Australia dufite abantu muri Sweden dufite abantu Amerika ya ruguru yose dufite abantu i Burayi dufite abantu muri Afrika ahubwo none baratubwira ati natwe turashaka muze Abusuwisi baradushaka ku buryo umurimo umaze kwaguka cyane bigaragara ko abanyarwanda bari mu itorero bafite inyota ndibuka twagiye kuvugana ubutumwa ngira ngo ni muri Ohio umukozi w'Imana yatubwiye ati murambohoye ati nta nubwo ibintu by'amoko sinashobora kubivuga ndi ku gatuti ibintu byo kwiyunga sinashobora kubivuga ndi ku gatuti ati kandi ati birahari mu itorero birahari ati ndabibona ariko nanjye ubwanjye ati nari nkiboshye kandi ari ngiye uyoboye itorero so hari umurimo urimo gukora wawe nibyo nanjye no kubaza ngira ngo wenda munagisubirijeho ngiye kubaza umusaruro nyine w'ibyo vuga wayo mavuga butumwa atandukanye ibyo biterane mwagiye mukora ariko ngira ngo bisubirijemo nyine umusaruro byagiye bigenda bisiga abantu bamwe barabohotse ubumwe n'ubwiyunge burakwiye cyangwa buraramba nyine mu banyarwanda urumva ko ari umusaruro ukomeye kandi ni umumaro mwiza nyine nuko leta yacu ikunda dushishikariza gushyira imbere politika y'ubumwe n'ubwiyunge ndetse no guhuza abantu nyine tugatahiriza umugozi umwe ubundi tukubaka u Rwanda twifuza yes reka rero tugushimire cyane tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera iguhereza umugisha cyane kubwo uwo murimo w'Imana ukora ndetse nirangiza izaguhembere n'ibindi usigaje gukora kandi byanze bikunze n'utagwisarinda bizi neza ko utazabura gusarura niko tubujya tuvuga no kuba mwatugeneye umwanya mukemera kutuganiriza mukaganiriza abantu bakurikira Iyobokamana TV benshi bose nkuko twagiye tubasuhuza cyane aho muri Canada huturuka nagiye mavuga kenshi kuko tuhafite abakunzi benshi iyo bari kwereka muri statistique mbona ko muri Canada niho hantu hambere Iyobokamana TV ifite abantu benshi bayikurikira ubwo rero bose twabasuhuje ndi kumwe na pastor wanjye reka rero tugushimire mwakoze nanjye ndabashimiye cyane mwakoze cyane Imana ibaho umugisha no kuri kuko umurimo mwiza murimo gukora kuko mu kintu kimwe gitindije umwami wacu kugaruka nuko abantu benshi babanza kumumenya
nta muntu n'umwe utazahabwa amahirwe yo kumumenya mbere y'uko agaruka. Ushobora kumurejectinga, ushobora kumwemera. So akazi murimo gukora rero mukoresha iyi digital era mukayibyaza umusaruro yo kuvuga ubutumwa mu bihe Imana bahera umugisha cyane, kandi basengera ngo ibahe n'imbaraga kugira ngo mubashe kuricinga out ku bantu benshi batandukanye no gukiza imitima ya benshi. Buriya iyo turi mu rusengero tugasafata Bibiliya tukagenda tugira ngo ni ibintu bisanzwe. Hari abantu bari za China badashobora gufata Bibiliya mu nzira ngo bagende, hari abantu bari muri Middle East badashobora gufata Bibiliya mu nzira ngo bagende. Rero nitso ikabifata for granted. Nk'ubu ejo bundi bafunguye amatorero nubwo dutana turi bakeya, ariko wahise wumva inzara n'inyota wagize yo kudaterana n'abera, ukuntu wakumbuye guterana. Bivuze ngo no mu gihe cya corona dukomeze twirinde, ariko twirinde nk'abakristo tutava ku Mana, kuko aha niho iyi corona yatestinze wa muntu wajyaga aza kota akariro ka mugenzi we cyangwa ka pasiteri yigisha yasubirayo agasubirayo akakazima. Ubu ngubu umuntu wabashije guhagarara neza nk'umukristo mu gihe cya corona yotuwo yacanye. Rero nkaba mvuga ngo dukomeze twirinde corona, dukora social distancing, twambara udupfukamunwa, tugerageza hari akantu keza umuvugizi wa polisi akunda kuvuga ngo ataba ari jyewe, rwose ntaba ari jyewe, nawe ntaba ari wowe. Twirinde corona, Imana izadukiza icyorezo kiveho, nikitanavaho tuzamenya kubana nacyo, ariko nibura ubuzima bugaruke dusubire mu buzima busanzwe. Nkaba rero mbashima cyane kandi babwira ngo Uwiteka abaho mu gihe utagabanije ku kazi keza mukora. Icyo twemereye abantu nuko uyu mumama murumva yuko ni biblioteke nziza cyane irimo inama n'impanuro nyinshi, irimo ibintu byinshi bitandukanye. Iki kiganiro ntabwo twavuga ngo turagisoje, ahubwo turagisubitse, tuzagaruka dukora n'ibindi bice bizaba birimo ubuhamya bwiwe nk'uko yabivuze. Ngira ngo ubwo tubyemereye abantu tuzongera tubabone. Amen. Amen.